ugeze mu karere ka Muhanga rwagati muri umujyi wa Muhanga ahani mu murenge wa Nyamabuye uhasanga abana benshi cyane bagenda bazerera bazwi ku izina ry'abana bo mu muhanda aba bana muri bose nta numwe wiga ahubwo usanga umunsi ku munsi bari kugenda basaba rimwe na rimwe ukabona bari kugenda banywa ibiyobyabwenge mu muhanda ibyatumye twibaza ubu buzima bw'aba bana babayeho nibwo BTN TV yaje kubegera maze batubwira bumwe mu buzima babayeho emani nirarira muri rigori nzara nyine yo twishe turaheza tujya pusi iyi imvura iguye nyine ushaka kwibaraza ryo bakakugurukana n'umuheni inzara yaratwishe nago turya nago tunywa nago dukaraba na mwambaro muri kimwe cyose rana kimwe tugira cyo ni cyambere cyo kubana tavaho neza singirama nk'abandi sinajyama mwiyo kuvurura mvuga ati ndajyama nkukurara mwiyo kanifa mategereza igihe umugezi uzansorera mwiyo kanifa aba bana bakomeje baganira na BTN TV nyuma yo kutubwira bumwe mu buzima babayeho batubwiye na zimwe mu mpamvu zitandukanye zatumye baza mu muhanda ariko usanga impamvu benshi bahurizaho ngari ibibazo bya hato na hato babiri mu muryango cyane cyane bishingiye ku makimbirane ngari ko hatabuzemo n'ubuzima bubi bujyanye n'imibereho ni imibereho mibi iwacu baratandukanye mama na papa ni babana umwe yaciye ukwe n'undi acukwe baraduta nanjye mfata umwanzu ujya hehe bakomeza bavuga ko ngari kubabonye bumwe mu buryo bwabasubiza kujya kwiga yewe ngo basubireho bakava muri ubu buzima bwo mu muhanda ibyo bibazo twabibona babanjije kubiduca mu ugaye ubuzima bayeho ngiye ubuzima bayeho sinabugaye baragaragara bakira urwara rw'umwe abana bo mu muhanda bakarenga naho bashaka kutwica bagashaka kutwicira mu muhanda ibikoresho bakadijya kujya tukabivana ina tukagenda tubifite mu ntoki iyo ubareba kenshi na kenshi usanga bafite uducupa utu ducupa tuba turimo ibiyobyabwenge ngo maze bakabinywa bikabafasha kwibagiza ibibazo bya hato na hato ngo ndetse n'uwabinyweye bimurinda imbeho kuko hafi muri bose barara muri rigore ibi ngibi bininda imbeho bikanandinda ibintu byinshi Ibi byatumye BTN TV yagira umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline ngo tumubaze nimba iki kibazo baba bakizi ndetse n'icyo barenda kubikora uyu muyobozi w'akarere ka Muhanga yabwiye BTN TV ko ngo impamvu ngo babana baza mu muhanda akenshi na kenshi ngo biterwa n'amakimbirane yo mu miryango ngo kuko ngo umunsi ku munsi nabo ngo bakora ubukangurambaga ngo bareba yuko iki kibazo cy'aba bana cyarangira kuri n'akazi gahoraho aba bana bo mu muhanda na biriya twe tubifata nk'ingaruka kubera ko umwana kugira ngo afate umwanzuro wo kujya mu muhanda iyo ukurikiranye neza impamvu zatumye iyo nzira ari yahitamo hari impamvu zitandukanye zibiteye inshuro nyinshi dusanga ari amakimbirane mu muryango cyangwa se abana bakaba barabaye imfubyi bakabura abantu mu muryango babitaho ntabwo rero ikibazo tugikemura mu buryo bwa rusange ahubwo dukemura ikibazo dushingiye ku cyagiteye kuri buri mwana k'umwihariko turabafata rero abenshi tunasanga atari n'abo muri aka karere kacu gusa ahubwo baturuka no hirya no hino mu tundi turere hanyuma tukaganira n'inzego z'ubuyobozi bw'aho ngaho kugira ngo iki kibazo cyateye umwana guhitamo kujya mu muhanda gishakirwe igisubizo kugira ngo bitaza ku umwana nubwo twamucyura ataza kugaruka ariko rero nanone haba harimo uburyo bwo kwegera imiryango kurushaho kugira iyo uri mu mijyi itandukanye usanga ubwiyongere bw'aba bana bari kugenda biyongera nyamara no muri umujyi wa Muhanga aba bana bazwi ku izina ryo mu muhanda urabona ko ubwiyongere bwabo bumaze kuba bwinshi cyane nyamara wabaza inzego zitandukanye z'ubuyobozi bakizeza itangazamakuru ko iki kibazo bazagikemura ariko wasubira inyuma ugasanga ahubwo ubwiyongere bw'aba bana bukomeje kuba bwinshi cyane iyi ni BTN TV ngindi Mahoro Samson rwagati mu mujyi wa karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato
Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikuri imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gere Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30. Imana irahari n'ukuri kuba rwose ino modoka yamanutse aha ikantegira umuntu yica kuri afritire yayo bajya wiza gashyiramo urutoki rukajya ruzamuka bivuga byajyaho bigacika intege ariko twe njye nabireba nkabwanira ntabwo ari seriye. Iyi mpanuka y'ikamyo ngo yabaye ahagana ku isaha ine za mu gitondo, aho yaturutse muri metero zisaga 350 ugereranyije n'aho yari ivuye kumena umucanga. Ngo gusa icyaba cyateye iyi mpanuka, bamwe mu bari barimo kuyisunika ngo ubwo yari yananiwe kuzamuka bakeka ko ngo yaba itari ifite imyuka, bakanasaba hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse hakamenyekana nimba iyi modoka yari ifite controle technique, bakanaheraho basaba ko nta modoka yazongera kuzana umucanga mu baturage rwagati ngo bitewe n'uko n'ubusanzwe zamenaga umucanga ku muhanda ubundi ugatundishwa amaguru. Niko twari turi kwisunika adukuye hano haruguru ku muhanda turaza twara abantu 8 tumaze kwisunika tuyigejeje hano haruguru iki cyuma neza ku kireba twari tuyigize imodoka sinzi ukuntu yongeye yijunguje isubira inyuma nibwo isiporo mukigera mu kariza mukariza ibu niho iri hejuru inzu nuko nguko bigenze nta kindi. Murakeka iyi mpanuka itewe n'iki? Ngiye uko mbonye nta feri yari ifite ukuntu yiza kuba ifite feri iba yahagaze aba yayifashe igahagarara kuko irenze igera hepfo hari mu kwiriya nzu nta kintu ari kurwana nayo gusa irenze igera ipfiriya mu kabande nta muntu atakarije ubuzima ahubwo n'Imana ihabaye wamwe niyo hatabaye kubera abantu baba bahari ibi bamaze isanze naho igwe hejuru inzu bamaze kubyutsa mu mwana nuko nguko bigenze. Ariko ahangaha imiterere y'uyu muhanda nayo ntago ari shyashya ntago ari mwiza ntubona ukuntu umeze se ubundi mbere imicanga bayimenaga ku muhanda haruguru bakayikoreza imitwe ubwo rero ukuntu basigaye bayizana kuyimena hano nibyo bituyoboye ariko yari bamaze natwe kandi ntitutikuwemo twari turi inyuma yayo ngiye twebwe twari turi inyuma noneho abandi bari ku ruhande abandi bari bunamyemo hasi bari gukuramo amabuye kugira ngo babone ukuntu bongera inyuma mu ipine dushyiramo andi mabuye bw'imodoka ibiti karenga nubwo ngubwo yahise igera mu kabande. Imana irahari n'ukuri kuba rwose ino modoka yamanutse aha ikantegira umuntu yica yaje kare mu gitondo karizanye umucanga noneho birangije bayitegera amabuye aha bamaze kuyitega rero umushoferi nyine agumije kurwana nayo irangira munanira iragenda isenya hariya hepfo ariko ni Imana ikomeye yahabaye n'ukuri n'Imana kuba nta muntu wapfuye. Imiterere y'uyu muhanda bwo urabona bikwiye ko hamanuka imodoka z'imizigo zije gusuka uyu ni muhanda nyabaki uyu ko ari inzira n'umuhanda kandi ibifite uburemere yari ifite umucanga mwinshi nta muhanda urimo ingi n'inzi turasaba abayobozi ko iyi nzira batazongera kugira imodoka yongera gucamo bisa ko twese twahashirira. Iyi modoka yazanye umucanga mu gitondo izanye umucanga imanuka ahangaha iragenda umena hariya mu rugo imaze kuwumena iraza igeze hepfo y'aho uyu mwana ari isubira inyuma igeze ari hepfo aho kugira ngo imanuke iritambika gutyo yitambitse harimo abashoferi babiri umwe avamo umusaza ajyamo arayihindura ayiparika hariya kuva hariya birayinanira araduhamagara ati muze munsunikire turasunika tugeje hariya inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu imodoka tugiye kuba tubona iratogotse iramanutse ariko iriya modoka nta myuka bigaragara ko yari ifite. Ushingira kuki kwita yari ifite imyuka? Icyo nshingiraho iyi modoka ari nzima yarakorewe kontorori byanga bikunda ntibyakunda kugira ngo utware imodoka kandi vitensi ifite ntiyiperimeta kugira ngo bitazamuka hariya bitewe na metero zihari namwe muri bakuru munyeke metero zihari hariya kugira imodoka itazamuka hariya mumpe igare njye mazamuke n'igare.
Ku bw'amahirwe iyi kamyo nta muntu n'umwe yigeze ikomeretsa cyangwa ngatakariza ubuzima nubwo banyiri urugo kwa Ngendahimana aho yaguye hejuru y'inzu bavuga ko ibyangiritse batari bakamenya agaciro kabyo bagasaba ko bakagombye guhabwa ubufasha bwihuse ngo umuryango ukagiraho wakinga umusaya abantu twabanagamo n'abantu batanu ubwo ni ngiye n'umugore n'abana batatu bo nta muntu akomeretse ariko rimwe byinshi byabashe kwangirika iyi mpanuka yatewe n'ubusinzi bw'abantu bayatwaye harimo ibiri mu cyumba ntabashe kugeramo kuko bibati byagiye hejuru ntago nabashe kubona ibyangiritse ariko byo muri saro byose bishobora kuba bihwanye wenda n'ibihumbi nka 200 turasaba ubufasha bakadusanira ibyacu byangiritse n'ibyabuze bakabidusubiza bagasaba n'inzu yacu tukabasha gushyiramo abana ubwo twakubukaga hari habereye impanuka yabo umushoferi wari uyitwaye cyangwa se nyiri imodoka ntago twigeze tubacirgera ndetse n'inzego z'ubuyobozi ntago bari bakageze kugira ngo hakorwe iperereza ryimbitse kuko abaturage bavuga ko bari bamaze guhamagara polisi ngibe yaza ikore PV cyangwa se batere metero kucyaba cyateje impanuka hanakorwa ubuvugizi kugira ngo uyu muryango ube wabasha kubona aho waba ukinze umusaya mu gihe ibindi byaba bigikurikiranwa n'inzego zibifitiye ububasha. BTN TV mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohewe uri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30.